nzanye politike gifuta abaturage bose bakunze abanyarwanda abanya East Africans abanyafrika n'isi yose barantegereje rwose nyuze mbacye muri iri kibazo birumvikana yuri umukuru w'igihugu hari icyo bita diplomasi mpuzamahanga mpuzamakungu iriya ni diplomasi positive yabuze ahubwo hari negative diplomasi oya wowe ushaka nkurikiza amarangamutima yawe kandi nge ndigukurikiza icyemezo cya Rwanda rwansinyiye Nuzi ko nabigeze sinyakirina zigeze muri komisiyo y'igihugu y'amatora. Buriya ni ubutumwa rubanda bwampaye mbushyikirize komisiyo y'amatora nge kurahira hanyuma mbakurireho ibyo byabagoye. Nige ufite urufunguzo password y'igihugu nijyo yibica. Bose barayitanze bityo rero ni ukuvuga ko hubatswe imihanda atari imisoro y'abamwe ahubwo ya bose. Ku bw'iyo mpamvu rero imihanda ngiye kuyigereka ibitanu. Ibitani ziremereye ziriya zifite amatoni menshi zijye zinyura ku hasi w'umwimerere wa gakondo none zifite toni nkeya zijye zinyura hejuru ku nkingi mu mwamba tugiye kubaka imihanda ikomeye cyane y'agatangaza y'ibyuma itigeze n'abaho bityo rero ndaje mbubakira imihanda ikomeye cyane arayirayiza gari ya moshi ntabwo zize gukura yari ihari ahubwo zize kwishimangira ziyunganire none yari hari izaba hagati mu murwa ikomeze ikora imirimo yayo none mu majyaruguru mashiri yindi icyo muri bibazo byaho turinda abaturage gusiragira bazi Kigali basesagurana ya mitungo mike bifitiye banashaka ibagoye no mu ntara ya majyepfo nyihashire niburasirazuba nyihashire niburengerazuba nyihashire none na immigration nayo decentralizing gutyo hose mashiri za imigrasiyo na perezidanse abaturage serivisi zibegere none bajye bareka gusiragira no gusiragizwa ngo uzagaruke ngo umuyobozi ntahari ngo ari mu nama ibyo byose ndaze mbikureho aho umuturage azajya agira mu buyobozi kwaka serivisi cyangwa ajya akisaba online kimusange niwe nta kibazo ndaze mbubakire icyo bita kebokaz imodoka zo mu kirere namaze gutanga komandi muri Switzerland zizajye zinyurira ku mapoto hejuru The Choice Live Ndagese reka tubasuze kandi tubahe ikaze mwe mahisemo kubana natwe kuri The Choice Live nge ndi wa muhungu wa JJ Mubera umuhungu cyane mba ngenda baha makuru menshi rero agiye atandukanye uyu munsi ahangaha duherereye ni muri Kanombe ngira ngo murabona umugabo ubicaye imbere ni umusaza mu ruda mukuru muzehe Balafinda Sekikubo Freddy ahangaha tugeze niwe rero kugira ngo tuganire ngira ngo mwabonye ko kandidatire yiwe yakiriwe muzehe Balafinda tuguhaye ikaze natwe twakiriye ikaze mwakifasha na mikoro hanyuma tukagenda tukaganira kugira ngo mugeze abanyarwanda gahunda mwakiriye mute kuba kandidatire yanyu yarakiriwe neza muri komisiyo y'igihugu y'amatora twabyakiriye neza cyane kuko twari tunabyiteze kandi komisiyo y'igihugu y'amatora yagize neza kutwakira no rugwiro ikaduha ikaze mu birindiro bikuru byayo headquarters zayo z'igihugu nyine birumvikana batwakiriye neza kandi byagenze neza kandi byaramahire ku buryo bose inzego z'ubuyobozi zose zari zihari n'iz'umutekano zose hirya no hino aho nanyuze nasanze umutekano bawukazize n'abarudakazi bose bari bahari urumva bampaye raporo ko byagenze neza hanze n'imbere aho narindi abantu benshi bakunze gufata muzehe Balafinda nk'umunyarwenya muri politiki y'u Rwanda bavuga ko bitewe wenda n'amagambo ukunze gukoresha n'uburyo cy'ugomba ukunda kugezaho abantu imbwirwaruhame zawe ukugenda ugezaho abantu ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye ntabwo bagufata nk'umupolitisiye cyane ahubwo bagufata nk'umunyarwenya nk'umuntu waje gukina komedi muri politiki y'u Rwanda oya ntabwo uciye muryo uvuge icyo bagikuremo kuko ntabwo ari cyo cyanzanye ibyo ni ibitekerezo byabo bwite wowe nibyo nari kiri gukomeza kuri icyo kibazo wowe nka Balafinda ni ubuhe buryo wibonamo wowe wibona nk'umeze gute muri politiki y'u Rwanda nge politiki nkora ndayizi kandi bo nge ndabigisha bo bategereze bicare bige politiki nyayo politiki si ukuza warariye karungu uvudukana abantu basukaho imiriro
politike ni ukubana n'abantu neza mukaganira mugacyatinga mugaseka mukakirana urugwiro rukaburugwiro mukazamura na vitamine museka kuseka kwishima byongerera kuramba bityo rero umuntu wariye karungu nawe ntamara iminsi myinshi ntujye ubona intare ivudukana izindi nyamaswa cyane ikakoresha umuvuduko mwinshi imara imyaka mike ku isi naho ziriya zigenda zemye buke buke zimara imyaka myinshi ku isi yego yego nyakuwa barafinda ngira ngo ni inshuro ya kabiri ugiye kwiyamamariza kuyobora igihugu cy'u Rwanda yego navuga ko urumwe mu bakandida navuga ko ari itangazamakuru ndetse n'abanyarwanda muri rusange baba bahanze amaso cyane bitewe nyine n'izo factors nyinshi nagiye mubwira uyu munsi noneho kuba kandidatire yawe yakiriwe mu minsi yashize hagiye havuga ibintu byinshi bigiye bitandukanye aho mwajyaga no kwa muganga bagatangaza ko ngo mufite ikibazo cyo mu mutwe yari politique gusa ntagutuye muri ryo vuga ibyo nta ni outrageous nta shingiro bifite ubambwire bose ko bitari bifite ishingiro zari mpamvu za politike gusa nkuko nawe nagusanga hano mu kazi nkahita mvuga ko warwaye malaria na kujyanye kwa muganga kandi atari byo ahubwo nashaka kugira ngo nkutsise make mu biganiro uri gukora nk'umunyamakuru ku isi yose watwikaga hagasha hagakongoka nyakuba barafinda ibyo bintu biraza kugarura kuri iki kintu kigiye kiti niba koko abaganga ariko bagaragaje iriya raporo kwa muganga igaragaza ko ufite iki uburwayi bwo mu oya nta raporo ntayo kuko ntibaho ikindi biriya hari raporo na technique muri politiki ibyo ntibibaho ni technique ntibibaho kuko nje mfite ikibazo njye ubwanjye nige wakitangaza ntabwo mukeba wanjye ari wagitangaza abantu bakurikiranira hafi politike y'u Rwanda nanone abantu bakurikiranira hafi ibitangazamakuru bitandukanye ikintu nk'icyo ngicyo bashobora kugifata nk'ikimenyetso simusiga kigaragaza ko koko ubwo burwayi ubufite cyane cyane ko ikindi ahubwo ntaguciye mu ryo vuga bashobora kuzasebya n'igihugu batarebye neza bazagaragaza ko igihugu kifite abasazi nibatareba neza ibyo bintu bagenda bavuga n'iki cyabasharishije hari umutekano hari ubwisanzure hari umudemokarasi hari ubwiyunge babasazwa n'iki ni ukuvuga hari ibintu bajya bagenda bagorofanya batazi ko ari imitego mitindi izashirika bashibukana bitonde cyane nje ndi mwarimu nicyo wigisha n'abo baganga kugira ngo bamenye noreke ubwo rero nta kuntu we munyeshuri wavuga ngo mwarimu kwigisha ngo ibyo yigisha ntabize ahubwo wakwitonda yagwe ikizamini wabipfuka ukajya ari bwumenya ko ufite tertiary brains cyangwa ufite primary brains cyangwa ufite secondary brains don't judge the book by its cover ntukajye usomera igitabo inyuma y'uruhu uba wibishe baje nyakuba barafinda navuga nti ese ntago cyaba ari ikimenyetso simusiga kigaragaza ko koko ubwo burwayi bufite cyane oya icyo kintu cyihorere icyo kintu sinyishaka muri politike yanjye kuko ibyo bintu ni bimwe mu bijya bizana amahane mu kiremwa ntabwo byubaka society rwose ahubwo mujye mubaze ibibazo byakunga abaturage kuko turabifite ibyo ntitwabibuze keretse iyo tuza kubibura nibwo ibyo byari kuza ibyo ntacyo bisa n'abanyarwanda mu banyarwanda ibyo bakenye babuze icyo rwose ntikiremwa ibibazo byugarije abanyarwanda ni imisoro ku butaka ibyabagoye twe dufite gahunda yo kuyikuraho ku butaka tukabutaka bukabubwa abaturage none leta yabushaka ikajya yumvikana n'umuturage nk'uko abaturage bumvikana ikajya ibagurira nayo ikagura butaka rendaje mbusubize rubanda nk'uko byahoze kuva kare kose mu bakuru n'abakurambere bityo rero abaturage nibo bafite ibipapuro by'ubutaka bityo rero ni umutungo wabo gakondo bwite ariko leta nta gipapuro cy'ubutaka ifite bityo rero ikugira iti mupangaye ari wowe ufite igipapuro cy'umutungo n'ubwawe ni gakondo abakuru n'abakurambere ba sogokuru na banyogokuruza badusigiye yago magana abiri ku Rwanda ibihumbi bibiri kuri Afurika n'ibihumbi makumyabiri ku rwego rw'isi yago
uciriye mu muri make wenda wasanga izo mpamvu zigihari cyangwa se wazanye izindi zitandukanye nazo cyane cyane ko izo ubushize ngirango ntizakoze kuko ntizabonye umwanya wo gukora oya ntabwo ari ukuvuga ko wenda zitagoze kuko atari igifute ahubwo ni uko icyo gihe bazumvaga bakazihabuka umuhini mushya utera amabafu ubu bamaze kwiyakira bazimiza ahubwo bo murongori niyo barazimize barazikunze ku isi yose bihereye i Rwanda bose bazisuzumye bazisuzumanisha ubushishozi barazikunda ariyo mpamvu bose bazikunze baravuga umusaza barafinda Sekibo Fred kajye kuyobora u Rwanda tumugiriye icyizere mu Rwanda n'ibihumbi bibiri ku rwego rwa Afrika u Rwanda ndugire umurwa mukuru wa Afrika imipaka nyikuremo yashinzwe mu gihumbi kimwe 1884 kugeza na gatanu imipaka ivamo hashingwa ibendera ku mugabane wa Afrika hashingwa na Bibiliya none hubakwa n'insengero nyinshi kugira Bibiliya ikoresherezwemo none n'ibitabo byo kwiga ubwenge amashuri bwaravuka abantu bari bazi gusoma no kwandika mu Rwanda ubu tugiye kumare imyaka ijana na tumaze kwiga gusoma no kwandika ntabwo byari bya kera ni igihangano gishasha bityo rero ni ukuvuga izo mpamvu ibihumbi bibiri bizatuma u Rwanda ruba umurwa mukuru wa Afrika imipaka tuyikureme intambara zizarangira amahoro azaboneka none umunyafurika ajya atura hashaka abanyarwanda baganze rwose izo ntambara nge ndazi nzike muri muri diplomasi mpuzamahanga mpuzamakuru nge muri diplomasi nafashe hasi no hejuru none Afrika birangire nyigire umurwa mukuru w'isi none mu kanama k'amahoro ku isi Security Council bajye bavuga wow umuryango w'abibumbye wari warabuze igisubizo kuva kare kose ariko kibonetse ku musaza w'ukuri barafinda se kikubo Fred iyi niyo politike y'igifute nabizezaga yego murakoze cyane intambara yo muri Kongo kugira ngo icike burundu yabuze umuyobozi nyamuyobozi nkanje esa u Rwanda gusa ujya wumva ibiba muri Mali ujya wumva ibiba muri Sudani y'amajyepfo n'amajyaruguru yarakongeye ujya wumva ibiba muri Ethiopia ujya wumva ibiba muri Somalia ujya urumva wumva Centrafrica ukajya wumva Mozambique ukagenda wumva ibihugu bifite umutekano muke bityo rero nge ndaje ntengama za Afrika none nshinge leta zunze ubumwe za Afrika kabiri aho u Rwanda twifuza ko rubo murwa mukuru w'isi kuko twe ducanye ku maso yago oya hari bimwe twagezeho bifite politike nziza ibyo bizasigasirwa ariko politike zitari nziza tuzazikura tuzisimbuze politike nziza kabisa nk'urugero nk'urugero urumva nidukuramo imipaka ikikije u Rwanda tukubaka East African Community ubwo urumva na Afrika yose ibihugu 55 bizaboneraho akaryo hanyuma Afrika igira amahoro amahoro azahinda hose isi yose twifuze itwigombe none ihita ikora umuti nta kibazo yago gusigasira nicyo cy'ingenzi ibyo twagezeho twabigeranyeho twese hamwe bityo rero nibyo gusigasirwa ibyiza noneho urudeba nk'umuhanda kaburimbo tuba twarubatse muri GDP igihugu ingengo y'imari y'igihugu imisoro y'abaturage bose bakusanyirizwa abemera n'abatemera bose barayitanze bityo rero ni ukuvuga ko hubatswe imihanda atari imisoro ya bamwe ahubwo ya bose ku bw'iyo mpamvu rero imihanda ngiye kuyigereka ibitanu
imihanda igere kuri bitanu. Ibi bitanu ziremereye ziriya zifite amatoni menshi zijye zinyura ku hasi w'umwimerere wa gakondo. None zifite toni nkeya zijye zinyura hejuru ku nkingi mu mwamba. Tugiye kubaka imihanda ikomeye cyane y'agatangaza y'ibyuma itigeze nabaho. Bityo rero ndazi mbubakira imihanda ikomeye cyane arayirayi za gari ya moshi. Ndazi nzi setting mu Rwanda iburasirazuba bashonze bahishiwe na cable cars iburengerazuba no mu majyaruguru no mu ntara y'amajyepfo. Ndazi mbubakire icyo bita cable cars, imodoka zo mu kirere. Namaze gutanga komandi muri Switzerland zizajye zinyura ku mapoto hejuru. Ya ibyo turabifite, nigeze kubyerekana aho kuri Flash TV ubwo narindiyo kera ndi kuhakora. Birumvikana n'urutse abana ntagutsiye muri ryo vuga. Yego. Ariko numvishije mu kiganiro wagiranye n'itangazamakuru. Yego. Hari aho wavuze ngo urashaka gushyiraho presidence enye. Yego. Zizajyaho gute izo presidence enye zizakora iki? Zizasimbuririho gute? Bizahuzwa gute n'izabe ariho? Ntabwo zize gukura yari ihari, ahubwo zize kwishimangira ziyunganire. None yari ihari izaba hagati mu murwa ikomeze ikore imirimo yayo. None mu majyaruguru mashiri yindi ikemura ibibazo byaho, turinda abaturage gusiragira bazi Kigali basesagurana ya mitungo mike bifitiye banashaka ibagoye. No mu ntara y'amajyepfo nyihashire, n'iburasirazuba nyihashire, n'iburengerazuba nyihashire. None na immigration nayo ni decentralizing gutyo hose mashire za immigration na presidence abaturage service zibegerezwe zibegere. Nuno baje bareka gusiragira no gusiragizwa ngo uzagaruke ngo umuyobozi ntahari ngo ari mu nama. Ibyo byose ndaze mbikureho, aho umuturage azajya agira mu buyobozi kwaka service cyangwa ajya akisaba online kimusange niwe nta kibazo. Ubwo se abayobozi bari ho tuvuge hariho ba mudugudu, hariho ba executive b'imirenge, hariho ba guverineri, hariho na ba meya. Urumva iyo numara gushyiraho iyo presidence yago hari ikintu bazaba bakimaze cyangwa ikintu bazaba bakivuze cyangwa nabo uzabahindushyireho abazakora muri ibyo? Ukoze neza cyane, ntabwo bo bavaho. Buri muntu agira uruhare rwe, agira roro ye muri community, mu muryango nyarwanda. Ahubwo bo bose bagenda buzuzanya. Ni ukuvuga iriya presidence niyo tuje kwagura na immigration tubyagure, tubyagurire mu gihugu hose, mu ntara zose, mu turere twose, twegereza abaturage abagenerwa bikorwa serivisi nziza kandi zihuse zinanoze. Yago. Ukoze neza cyane, ntagutsiye mu ryo uvuga wenda nkugotagote. Ni ukuvuga opozisiyo ujya abona aya mashaka yose mukeba yiriba ruling party riri ku butegetsi, abo bose ngiye kubaha imirimo, bose ngiye kubaha imirimo. Ni urugero ni noneho uyu mukuru ayobore mu murwa yajya mu mahanga, mu majyaruguru serivisi zitangwa, mu majyepfo burasirazuba n'iburengera, kubera babandi bamukeba ari abaperezida. Urumva azaba perezida wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, wa kane, wa gatanu. Yego. Ya ariko umukuru ari wa wundi nyine watsindiye igihugu, ari we uremesha inama imbere mu gihugu no ku rwego rw'isi. Yego. Bari aba ari aba vice presidents, bitwa vice presidents. Guverineri agira inshingano ze, na vice president buriya agira inshingano ze, nk'uko minisitiri w'intebe agira inshingano ze ku mukuru w'igihugu hataba vice president. Nge minisitiri w'intebe ndamukuraho, kuko we ashinzwe kunga aba bamukeba b'imbere mu gihugu n'abo mu mahanga. Ariko tugiye tureba kenshi ntabwo biba bikora neza bitewe na politiki dushaka gushyiraho, kugira ngo dusaranganyemo abanyapolitiki b'amashaka atandukanye imyanya. Noneho hajye hareka hirindwa no kugunderwa kumwe, abandi wenda baregwa ibyaha ngo ni babi ngo ni beza abandi gutyo. Noneho abanyapolitiki nk'ubu umuruda akaba ayobora hagati,
noneho FPL iyobora majyaruguru noneho harya irindi niri mujye mumbwe ntabwo nyaza erika iyobora majyepfo ubwo bariya befudereri efereni ndabacyura umwe ayobora iburasirazuba undi ayobora iburengerazuba noneho birumvikana hanyuma tugakura icyo kintu cyo kwitana abanzi b'igihugu kandi bakayobora kuri garanti y'imyaka itanu ahita asimburwa n'undi apana kugundira wakibaza nta kibazo kuba mwomoje ni ingero n'ubundi nabazaga uriya atanga ingero kubera bariya ni bamukeba ba bariya njye bose ngiye kubacyura igihugu kigira amahoro oya abo ngabo birabareba ariko hari nk'abana bavutse kuri abo bantu nibakomeza kubana n'abariya baregwa ibyo birego bumva batazabanduza se twabacyuye n'ababyeyi n'abasogokuru babo akaza yego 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 igice kinini cy'abantu bagushyigikiye yego oya ni abantu bose b'ingeri zitandukanye kuko bashima ibitekerezo ntabwo bashima ngo ashyigikiye aba cyangwa aba ange ndi umuntu uri hagati no hagati uze gukiranura abavandimwe babiri ndaramye ewe nta kibazo wagisoza igice kinini cy'abantu bagushyigikiye bigaragara ko ari abantu batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u rwanda bavuga ko bari muri opozisiyo rimwe na rimwe hari nabo bajya bavuga ko barwanya ubutegetsi aya magambo biraze gutandukana kuko kuba utavuga rumwe n'ubutegetsi ntabwo bivuze kuba urwanya ubwo butegetsi hari abatavuga rumwe n'ubutegetsi hakaba n'abarwanya ubutegetsi abo bose ni igice kinini cy'abantu bagushyigikiye nyakubahwa barafinda urabona bitazagira ingaruka itari nziza kuri wowe kuri kandidatire yawe mu bijyanye n'amatora yo kuyobora igihugu cy'u rwanda oya urumva ikibazo ni ukureba uri umunyarwanda n'uriya ni umunyarwanda n'abariya ni abanyarwanda bose twirebe mu ishusho mbonera ya bene kanyarwanda hanyuma dukore umuti w'igihugu ni nta n'umwe wari wavumbura imashini ipima umwanzi w'igihugu cyangwa umukunzi w'igihugu twese twegerane nk'uko radiyo rwanda ibyigisha ibisobanura amanywa n'amajoro bityo rero urumva nitwegeranye umunyarwanda hava akagera nka kuriya embasizi zibaho bose bakajya bagenda babufata ibyangombwa bahabwa ibyangombwa bashaka gutaha kuri gakondo bataha nta kibazo umunyarwanda afata irangamuntu aho ari hose ibyo nibyo byazana amahoro gusumbya ngo umwe azabanza akureho undi amwirukankane amuvudukane amusukeho umuriro amuheze ishanga nawe abyare yororoke azagaruke nanone akuvudukane inyuma y'imyaka ibyo bintu tuzahora muri iyo gatebe gatoki tugomba kubaka leta zunze ubumwe za Afurika u Rwanda rukaba umurwa mukuru wa Afurika bityo rero umunyafurika umunyarwanda kubw'imyo yareka agatura ashaka agakora icyo ashaka n'ubumenyi n'ubunararibonye byose bikateza imbere umunyarwanda hava akajya n'abana bacu bakazigana ibyo ntibazigane intambara yego urebye kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane kuva muri jenoside yakorewe abatutsi kugera uyu munsi imyaka mirongo itatu irashize ni nabwo nyuma y'icyo gihe hagiye kuba amatora y'umukuru w'igihugu nyuma noneho y'imyaka mirongo itatu igihugu cyiyubatse kuri wowe iyo wicaye ukareba ubona mu myaka mirongo itatu harakozwe iki hakozwe byinshi twakoze byinshi wowe nuriya twese hamwe nta n'umwe wikuramo n'ababa muri diaspora bohereza amafaranga yabo imbere mu gihugu hakubaka igihugu kandi bari hanze nimba byo tubyemera nkaho nimzere ko hari amafaranga aturuka hanze aza mu ngengo y'imari ntabwo wavuga ngo aba ngo ayaba niyo meza ngo ayaba si meza GDP yubakwa na bose bityo rero katushakishe ibyarushaho kutuma dusigasira ibyo twagezeho twageranyeho noneho twongere twubake ibindi bishasha noneho twunge n'abanyarwanda b'imbere mu gihugu abakuze n'abakiri bato noneho tukuremo na virusi izitari nziza kuwo ari we wese nk'urugero umuntu usenyera undi nzu kandi gacyacya y'ejo bundi yarahanaga uwasenye inzu akuramo idirishya uwo muco mubi wo gusenya inzu y'undi itari yawe tubikureho manegeka bibaho aho kugira ngo abo bantu no kugira ngo wenda bakure aho hantu hari mu manegeka babashyira ahantu hatari amanegeka
Jose sawo ubu se ejo nejo bundu habonya amagorofa y'abakire byo byari kuba byazavugwa gute mu bitabya ahubwo tukore politique nziza no munyanja bubaka mu kanze mbabwire nazengurutsisi ahubwo wowe ukora sima y'igifute no haba no mugishanga ngira umuzazenguruka amahanga yose muzasanga amagorofa ari no munyanza hagati no hagati y'iyo nyanza cyangwa umugezi hanyuramo hanyurama amato ariko hirya hakikijwe n'amazu amagorofa maremare bityo rero icyo twakora twe twubake amagorofa maremare akomeye cyane imiryango ibanza hasi ku butaka bw'umuturage ibe iye utamwimuye iziri muri cave nizigeretse hejuru zibe z'umushoramari na leta bafatanya bikorwa ariko umuturage ahame kuri gakondo ubu ni tukwimura Kanombe ukisanga Rwamagana Rwamagana tukaza tukahakwimura ukisanga Nyagatare naho tukahakwimura ukisanga Bugande ya gakondo nyarwanda zawe bimaze gucika burundu bahera mu bakuru bakomereza mu bato ibyo ndaje mbi counseling mbikure yasanze ariko kubaza ku kibazo kijyanye na Kongo yego wena njenda kikubaza gutyo kibaze mu buryo bwawe wumva buryo bwanje sinacyumvise neza icyo akubajije yego uramutse ubaye president yego wakora iki kugira ngo intambara cyangwa se umutekano muke wa Kongo cyangwa se guhora kuri ishinja Rwanda ko ruteza umutekano muke muri Kongo wakora iki kugira ngo ibyo bintu bihagarare birumvikana yuri umukuru w'igihugu hari icyo bita diplomasi mpuzamahanga mpuzamakungu iriya ni diplomasi positive yabuze ahubwo hari negative diplomasi kandi abo bakabe bazana positive diplomasi nibo bafitemo akaboko k'icyuma icyuma kikakubitana n'ikindi byatarutse umuriro umuriro ukayisuka ku baturage abaturage bakaba barapfuye Afurika ni ukuvuga bayigize umurima bafumbiramo ikiremwa muntu bityo rero umuntu nimba baramugize ifumbire ndazi ibyo mbihagarike nkuramo iyi mipaka muri Afurika noneho u Rwanda turugira umurwa mukuru wa Afurika nge nzarumenyekanisha ku isi yose nimba bari barabafashe nk'abantu batari beza batari inshuti nziza bazisanga ari beza cyane ahubwo nimba hari ikibazo nge ndazi nkikemure muri diplomasi nimugire impungenge yako nimba urugero wowe nuwo mufitanye amakimbirane nimwe mwakwikemurira ibibazo cyangwa bahaza Sadi Basson Sadi Pate undi muntu utarabigize mu ruhare niwe wabagirira umuti ariko namwe ubwanyu urugero mwemeye kwegura mukavaho none hakaza amaraso mashasha ahita akora umuti ikibazo ushobora gusanga ujya kubahuza nawe nawe afite aha sayidinga afite aha hengamira bityo rero ugasanga ahubwo urega ni uregera ibyo rero nkuru aho yanjye nge mba Newton igihe cyose naze kurengera ikiremwa muntu kuko barya kitu kidogo na kitu kikubwa ugasanga baragabana iminyagano iyo minyagano rero iba yuzuyemo imivumo abo bantu nibo badashaka kurekura bakomeza bahungabanya umutekano bakabimpungabanyiza umutekano bityo rero nge ndaje mbasigasire bose mbarindira umutekano abanyafurika ntabwo bazongera no kuhura n'intambara bahungira ku migabane y'i Burayi cyangwa za Amerika ahubwo ngiye gukurema factors ngiye kubaka factories mu Rwanda East Africa babandi bahungaga muri yetinga icyo bita pooling factors impamvu rukuruzi zibakururaho bahungiye bagaruke kuri gakondo none za mpamvu pushing factors impamvu rusonitsi nzikureho nzirimburane n'imiza ahubwo rebe ko nkoze umuti abantu bakunze kuvuga ko politika mu kintu cy'inyoma oya yanjye aho ntibyaba nawe aho bimo ravuga kugira ngo wigwizeho wenda igikundiro baturarwanda baba bagutora nyamara nawe ibyo bivuga utazashyira mu ngiro ukoze neza cyanjye ndi umusaza w'imyaka 250 mu bwenge mu bwonko mu gutekereza cyane ni ukuvuga bariya bose nakuze mbayungurura politiki